Yesu nashimwe, uyu munsi nkuzaniye inkuru nziza, uyu munsi ndashaka kuguhanurira. Hari ibyo wabonaga ko bitazemera, hari ibyo wabonaga bitakunda, hari ibyo wabonaga bisinziriye, ariko nonaha Imana iravuze ngo birazutse. Hari amateka ya kera yatambutse wari uzi ko ariko azaguma, ariko nonaha Imana ibifashe ukuboko birazutse. Ndagira ngo nkubwire ngo ikintu cya mbere ukwiye gukora ni ukumanza ukizera ko Imana ishoboye byose, ishoboye gufata ibyo abantu bazi ko byapfuye. Hari ibintu abantu baba bavuga ngo byarapfuye, ngo ntibizakunda, ngo dore impamvu, impamvu ya mbere ni iyi, impamvu ya kabiri ni iyi, impamvu ya gatatu, impamvu bakazitondeka ndetse nawe wabireba koko ugasanga izo mpamvu zirumvikana, ariko ijambo ry'Imana iyo ribigezeho, Yesu yahageze, Imana yigeze kuri ibyo birazuka. Ni nayo mpamvu ibizuye none. Hari abantu Imana ikuyeho igisuzuguriro, ikuyeho icyangiro, hari abantu Imana ihinduriye amateka y'akazi, hari abantu Imana ihaye imikorere idasanzwe, hari abantu Imana izamuye mu ntera, hari abantu Imana ikujije, hari ababyeyi batabyaraga Imana ihaye abana b'umugisha. Hari abantu bari barabuze minerivare, Imana ibahe minerivare. Hari abantu babonaga ubuzima bari mu kagozi, bari mu koba, ariko Uwiteka agakuyemo nonaha. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riboneka muri Matayo ibice 9 ku murongo wa 23. Turamanuka tugere no ku murongo wa 25. Harimo ijambo rivuga ngo agafata akaboko karazuka. Nawe Yesu nafata ibyo byawe byananiranye bizamuke nonaha. Impamvu ki Yesu yagafashe akaboko kakazuka? Abantu bari bazi yuko uyu mukobwa yapfuye, ndetse bakoze n'ikiriyo, banezerewe, baserebuye, bari gucuranga bavuga ngo byarangiye. Yesu ahageze aravuga ngo mugende, ari nako Yesu abwiye ibyawe abadayimoni bishimaga hejuru, arababwiye ngo nibagende bave kuri bizinesi yawe, bave kuri kampani yawe, bave mu cyerekezo cyawe, akora ibidasanzwe. Yesu ahageze aravuga ngo nimugende, ndashaka gukora ibidasanzwe. Aragenda agera mu nzu, ageze mu nzu afata ukuboko wa mukobwa arahaguruka. Bivuga ngo Yesu afashe ukuboko kwawe, afashe ukuboko mu byo ukora, afashe ukuboko mu magambo uvuga. Kora subscribe ujye ukurikirana ibiganiro byacu.